Katwikomerize n'agace ka finale, ndetse nkomeza kubashimira mwebwe mwabashije kuyikurikirana. N'ahangaha twari turi, abandi bose bahita bahaguruka baravuga ati: "Man, ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki bibaye?" Nyagasani, bose barumiwe babonye uburyo Joe avuye mu cyumba ameze. Baramubwira ati: "Joe, ibintu byose byameze neza ra? Tubwire." Joe yahangayitse kubera iki? Joe yahangayitse, nimba ari amatsiko menshi afite, nimba ari ibiki, sinzi. Ijambo umugore we yasize yanditse kwa ruriya rupapuro, maze yitegereza Kenny wari inshuti ye magara, abura icyo kumubwira, arahindukira, ariko ukabona ko ari uko ari kurenza nyine cyagaro bya kigabo, ariko arababaye. Niba iki rero twe twagushimiye wowe wamaze ukana subscribe, n'ahangaha dukomereje sasa. Uyu nibwo guhita aza, bari kumubaza ngo bigenze bite kandi kutari kutubwira. Ubona ariko ko yahangayitse cyane, we ubona ko byamucanze. Ese byaba byagenze bite? Tunayisoza ku mugaragaro. He, mwarakoze gukana subscribe, abakana subscribe mwese turabashimiye. Namwe mujya muza mukayireberaho, mukabwira n'abandi. Basi jya ubwira umuntu umwe ati: "Hari ahantu nabonye agasone kameze gutya na gutya twakarebye." Ariko uzi iyo migisha uba uri gukorera hi. Nuko amasaha yaragiye aricuma, umugabo asigara mu rugo. Umugabo ari mu rugo, ahita abona umugore wari wahukanye arahukanyuka, ajya aratahuka, aratahutse nako yego. Aravuga ati: "Chérie, ni ibiki se?" Kandi ati: "Chérie, urakoze kuba ugize umutima mwiza ukaza kundeba." Umugore yanga kumwikoza, ati: "Umva chérie, none se wareka basi tukavugana?" Umugore yanga kumwikoza, aravuga ati: "Oya, pfira mu nzira." Umugore ajya kuzenguruka ngo byibuze yigere kwicira kuri rundi, umugabo aramwitambika. Umugore ati: "Wanditse ariko wanditse wagumanye n'inshuti zawe." Aramubwira ati: "Chérie, ndi kugira ngo umubwire ngo mbabarira." Umugore amutega amatwi. Nuko uyu mugabo akomeza kuba ati: "Ibyabaye byose nagaruka n'imbigambiriye, ni ibintu byahuriranye kuriya gusa, nta kintu kibi nakoze, ni kugira ngo mbabaze amarangamutima yawe. Ndabizi ko unkunda, uzi ibyo twanyuranyemo muri iyi myaka 6 yose, ntabwo nakwifuza ko nagambana amarangamutima yawe. Rero niyo mpamvu nifuje guca bugufi nkakubwira ngo mbabarire." Uyu mugore aramureba ati: Abagabo mwa mugabo se si umwana wundi, niko bajya gushaka baba batubeshye." Ahubwo ati: "Umva Joe, ibyo bintu byambabarira zawe ntacyo birankoraho." Ati: "Uretse basi umusobanurire." Ati: "Ibi byose byawe ni ukuri nta ruhare nabigizemo, mbabarira kandi nyumva pe, nta ruhare nigeze mbigiramo cyangwa se ubushake." Umugore ntiyabyumva neza cyane. Uyu akomeza kwisobanura ati: "Iyo usa ngo byibuze nakabaye mfite ubushake bwo kuba nakwangiriza, nakabaye naragiye nkakomezanya na bariya bantu, ariko impamvu nakomezanyije nabo ni uko ngukunda, ni uko uri umugore wanjye, ni uko ari wowe byibuze twemeranye kubana mu bibi no mu byiza nk'uko na mbere twabibanyemo. Niyo mpamvu ndi kugeraho, sinshaka nkubwire ko ntashaka kugusiga, ndashaka kugumana nawe. Rega Cynthia, ndagukunda, ndagukunda kandi ndacyagukunda gusa." Ariko Cynthia ntabwo abyemera, ati: "Ndacyagukunda n'umutima wanjye wose, ndifuza gukomezanya nawe, ndifuza kubana nawe. Ndetse ibyabaye kwa uriya mwana, impamvu nari ndi gukomeza kubijyamo, umbabarire gukomeza kubyiruka, ni kugira ngo mwumfirime neza nimba uriya mwana n'uwanjye. Byamviremo kuba nakubeshya kubw'ibyo, kubw'ibinyoma nagiye nkubeshya kugira ngo ndebe ko uriya mwana ari uwanjye. Nsabye imbabazi, ntabwo nzongera pe, nsabye imbabazi kandi mbikuye ku mutima, ntabwo nzongera kugira ikintu na kimwe nkubeshya." Uyu mugore ntabwo ati: "Koko sibyo nabyizera?" Ati: "Yego rwose wabyizera, wabyizera kuko ndagukunda, ntiwabyizera kuko biranabikoze kugira ndebe niba byose nta maraso yanjye ari guta, ari kwanama ku gasozi cyangwa se natagaguje ku gasozi. Ariko umugore w'unkunda ni wowe, ni wowe tuziranye, ni wowe twanyuranye muri byinshi, rero nta kintu kizigera kigusimbura. Uri umugabo akaba yabyarana n'undi mugore ku ruhande ni kimwe, ariko kuba ngo aramusanga, reka reka." Uyu aramubwira ati: "Urukumbwira ibyo bigambo cyangwa se ibyo binyoma byawe kugira ngo nongere kwizera ibinyoma byawe. N'ubundi wari warabinsezeranyije ko utazasubira muri wa muryango wasubiyeyo, none byaje kurangira uriya mwana ari uwawe. Impamvu erega ibi byose uri kubinkorera ni uko njyewe ni uko uriya mugore arwaye icyo njyewe ntigeze kuguhereza," nka bya bindi Adele yaririmbye muri Someone Like You. Ati rero, ati: "Wibifata gutya." "Yego rwose nibyo, ibyo nakwandikiye ku gapapuro ntabwo wibonye?" Ati: "Nabibonye, wabinyandikiye kutwita." Ati: None se ibi byahuriranye nkimara kukubwira ko ntwite?" Nyagasani, uyu mugore imyaka 6 yose yari amaranye n'uyu mugabo ntabwo yarajyaga atwita, ariko byibuse n'ubwo n'igihe byabereye, uyu mugore ikintu cyabaye yahise amwandikira agapapuro, ati: "Burya ndagutwitiye." Ati: "Umbabarire, ndagira ngo basi ntubikore ku bwanjye kumbabarira cyangwa se ngo ubikore ku bwawe, ka tubikore ku bw'umwana utwite, basi nawe azagira amahirwe yo kuvukira hagati y'inseko y'abantu babiri bamukunda, mama na papa. Ibi bintu ntabwo wabyumva bisobanukirwa pe, nta ruhare ruke cyangwa se nta ruhare rubi ndi kubigiramo, ndi kugerageza kuba natunganya ibintu byose nangirije, ndetse gerageza nanjye unyumve kandi nanjye nkeneye andi mahirwe." Uyu mugore arabyumva, yumva ko uyu mugabo ko ashaka guhinduka, ndetse yumva ko uyu mugabo ko ashaka kwisubiraho. Umugabo arakomeza aratakamba, umugore arabyumva, aravuga ati: "Okay, sa basi chérie, nimba basi unyizeye, nimba basi uri kunyizera ko ibi byakunda, nyemera mpa amahirwe ya nyuma. Ndashaka kujya gukemura ikibazo kindi gihari cya nyuma kugira ngo ibibazo bihite birangira burundu." Ati: "Ibi ndagusezeranya ko umunsi wa nyuma uzampereza ko ntazigera nongera kuba nagenda ntakubwiye, nakora icyo ari cyo cyose ntakubwiye, nta yandi mabanga nzongera kuguhisha." Seti n'ubundi nk'umugore udafite amahitamo, n'ubundi yari yariyemeye, avuga ngo: "Rwose nzakubyarira imfura." Yasanze bya bindi mujya avuga ngo uriya mukobwa yambyariye imfura cyangwa uriya muhungu. Hari igihe aba ari umuhungu wabyariye iwabo cyangwa akaba ari umukobwa wagiye ku cyicaro tukamuswapira. Uyu niko gukomeza gusaba imbabazi, ariko nawe uko asaba imbabazi, umukobwa akibuka ko atamubyariye disi imfura, akarira ntabwo ati: "Ninzi kandi njye uzakubyarira imfura, kuki ibi bintu byose bibaye, urukundo rwacu n'ibiki n'ibiki byose?" Gusa ariko disi ntiyamarira, ariko baravuga ngo akaryoshye ni gahora mwitama kandi ntabyera ngo de. Kumbe bahita twereka mama Junior ari werari ari hakuno, ari kwibaza uburyo biriya byose byabaye, yibaza ukuntu yaba yaratwise. Mbibutse akantu kamwe: uyu mugabo papa Junior, uyu ari we Joe, Uncle Joe, twamaze ko twavumbura ko ku ishuri ngo hari ibintu bajyaga bakora, ngo mu bakoze boum nyine, ngo bakabyinana nk'abanyeshuri. Noneho baba bagiye kubyinana muri iyo salle, bakazimya amatara, umwe agakatana we ku ruhande, ngo yajyaga kubagana cyane, ngo abona ariyo ashobora kuba yaratereye inda. Ariko si uyu mugore wari kubivuga iki? Uyu mugore nawe aratwereka kuri no ari kugerageza kwibuka ukuntu ashobora kuba yaratwise inda ya Junior. Arakomeza arabyibuka, noneho bahita batwereka ari kumwe n'umuganga. Muganga arambwira ati: "Se uri sure?" Kumbe ni imyaka ingahe? Imyaka, come on, come on, come on, imyaka ingahe? Imyaka 11 ishize. Yego, ubwo amaze guca igihe Junior yujuje imyaka 11, afite imyaka 10. Ati: "Imyaka 11 ishize byagenze bite?" Muganga yari kubaza uyu mugore mama Junior, aramubwira ati: "Mama Junior, uri sérieux?" Mama Junior aramubwira ati: "Yego rwose ndi sérieux." Ati: "Uko ariko kose babikora, njyewe uwo ari we wese wakwemera ndagusigira amafaranga, ubwo ari we wese wampereza intanga ze, njye nta kibazo, kuko nabonye ko abagabo bambenze." Uyu mugore yari yaragumiwe, yari yarabuze umugabo, ajya kwa muganga asaba ko bamutera intanga kugira ngo azabyare. Wumva uko byagenze. Yego, ubwo aje kubona umunuza uriya muhungu, ubwo yari atakiriye yubaka muri make, aremera atanga intanga, bamuha amafaranga. Muganga aravuga ati: "Okay, sa basi, izo miliyoni uko ari 8 ndemera turazifata, ariko icyitonderwa," ati, "ntabwo umuntu urwaye intanga tujya tuguhereza imyirondoro ye, oya. Ubwo aba ari ibyawe, umwana aba ari uwawe, uba ugomba kuzabyipevera byose." Mwumvisheho biriya bintu byo bose babacangiye, bari kwibaza ngo ni kubera iki aba bantu bashobora kuba barabyaranye ntibabashe kuba baziranye. Uyu aravuga ati: "Okay, njyewe ibyo ari byo byose, cyaba icyo ari cyo cyose, nta kibazo. Ikizima ni uko nabyara umwana nkamwirerera, akitwa umwana wanjye, nta wundi muntu uzamuntegekaho." Kuko uyu mugore imbara yari yaragumiye koko, sinzi nimba atari nini y'abagabo yagiraga, simbizi, ubwo turabisobanukirwa byose. Iyi niko guhita avuga ati: "Okay, basi ndi kugerageza kubyumva, ndabyumva kandi ndanakumva," ati, "ariko ndagira ngo ubikore byihuse. Njyewe basi ndongeraho izindi miliyoni 2." Ubwo zibaye zingahe? Ubwo zibaye 9. Aravuga ati: "Binkorere vuba, ntibizatinde." Muganga arabyemera, amubwira ko agomba kuzagaruka kuwa mbere, akaza bakamutera intanga nyine. Nuko umugore arabyemera ati: "Okay, muzamugereze neza cyane." Umugore yaragiye, ariko nubwo umugore icyo gihe yagiye, uyu yasigaye abyibazaho ko ntagiye, byagenze bite? Kuki nafite aderese z'uwo muntu wampaye intanga cyangwa se wemeye gutanga intanga ze? Byagenze bite? Wumva ukuntu isi nayo irimo warindimuka, iyi ukabyarana n'umuntu utarigeze mukorana imibonano he. Nuko batwereka none icyo gihe amaze gucaho ibyumweru bikeya, uyu mama Junior yaragarutse, agaruka kuri bya bitaro. Sasa agaruka kubonana na muganga. Nuko aravuga ati: "None se muga?" Ati, muganga arabwira ati: "Okay, ibyo wari ushaka twigukoreye, intanga twaziguteye," ati, "ariko icyo kintu wari unsabye mbere ntabwo nakiguhereza." Ati: "Ni ikihe?" Ni nyuma y'ibyumweru bike uyu mukobwa yamusabye kuza akamutera intanga. Hano bari bamaze kuzimutera, asaba adresse n'imyirondoro wamuhaye intanga, avuga ko bitaba byemewe, ko kiriya gikorwa ko kitaba cyemewe, kimwe n'igikorwa cyo gutanga amaraso. Ntabwo umuntu buriya umuntu utanze amaraso aramubwira ngo tanga ngo nimero yawe, ngo uwahaye amaraso ngo naza. Oya, ntabwo ari uko nguko bigenda. Utanga amaraso ugasinya ko yatanze kuri umuvolontaire. N'umugabo yaje w'umuvolontaire kuri miliyoni 9, azitanga vuba, atanga intanga ze, nuko atanga umwana nyine. Uyu nawe yaje kuvamo igi. Nuko mu bindi murabizi. Aravuga ati: "None se ndamutse nshaka kubyarana n'umwana wa kabiri, nshaka kumubyarana n'umugabo wampaye intanga bwa mbere, none buriya byagenda bite?" Uyu muganga mukuru isi arambwira ati: "Ibyo ntabwo byashoboka." Impamvu bitashoboka ni iyihe? Ati: "Iyo umuntu atanze intanga, ntabwo twongera kumusaba izindi ntanga, kuko bishobora kumubyariramo ikibazo." Ati: "Biba bisabwa ikindi gihe." Atangira kumusobanurira ibindi bintu bya kiganga nyine. Ubwo twasize uyu mugore yari ari kubyibuka byose uko byagenze. Kumbe ko uyu mugore yaje kubyara Junior nuko amubyaranye na Uncle Joe, ikura byagenze. Uncle Joe yaragiye akiri umushomeri, ajya gutanga intanga. Atanze intanga nk'umukora nanjye nazi, oya, reka. Ibi bikobwa ntabwo natuma, ntabwo ndahari nk'umwe nazihereza. Hari umukobwa uririmba indirimbo z'Imana hano mu Rwanda, niwe naha sperm zanjye. Nuko uyu nguyu ari mu gikoni, sinzi ibyo ari kuvanga mu gikoni, ari kuvangavanga. Uyu mugore sinzi ibyo ari kuvangavanga mu gikoni, nimba ari ni akaji yari ari gukora. Ariko nubwo yari ari kuvanga, hari ibintu yaminjiye muri jus, urabibona? Turabakuye bya bindi by'abagore, sinzi yashyizemo ka karyo ukumve do. Hey, ibi ni ibiki mwakagira Imana mwe? Yashyizemo nimba ari uburozi, nimba ari ibiki ari gushyiramo, simbizi, sinzi ibyo yashyizemo hakuno. Nuko akimara kubishyiramo, umugore ibyo yari amaze gutegura neza mu gikoni, hari uwo yari amaze kubiha do. Sinzi niba mutabibonye, hari uwo yari amaze kubiha, uwo yari amaze kuba, nimba yapfuye, nimba yasinziriye, nanjye ntumbaze. Uwari umaze kubimunywa kumbe ni uyu nguyu. Kagira inkuru rero, urajya ureba ukuntu nta cyiza k'abagore ha. Yego, maze urebe wa mugore akimara kubona ko uyu yasinziriye, araza arareba, abona ko yasinziriye neza cyane. Murabona ko bya bindi ari we wabinyweye, murabona n'ikirahure hano imbere ye. Yaje niwe wayaye, kuko najyaga aza ngo nje gusura umwana, yasanze umwana yagiye ku ishuri, none dore bamurogiye mu kirahure. Araza aramureba. Umugore ushaka kumutwara umwana we gute? Urimo ushaka kubona uburyo abagore bakunda abana, cyangwa se uburyo urukundo rwa nyarwo ari urw'umumama n'umwana we, ngo uzagerageze gutandukanya mama n'umwana we, urebe ibyo bazagukorera. Ha, ngaho rero wa mugore acyunze umugabo yamurose, aravuga ati: "Okay, ibindi bisigaye ni ibyanjye." Ahita abaderira, ahita aza ku musatsi we, afata imakasi. Urebe ni akumana yanjye, waguze ko abagore batajya bahinduka. Nyuma y'imyaka ibihumbi n'ibihumbi agize, atubonye undi Derira. Acunga umugabo yasinziriye, aza ku musatsi we, atangira gukata. Ariko uko yari ari gukata ku musatsi we, yitegereje neza ku kaboko, ahita abona afite ikibibi. Nk'uko yamwibwiriye ngo: "Umwana wawe naramurebye mbona afite ikibibi ku kuboko kw'iburyo," nayo icyo kibibi ngifite ku kuboko kw'iburyo. Nawe yarabyirebeye koko. Kandi koko Junior, uyu mugore aramuzi, asanzwe amuzi, aramukarabya n'ubundi asanzwe azi ko afite kiriya kibibi katorore. Nuko uyu araza amuratwikura, ahita abona afite ikibibi. Uyu mugore avuga ati: "Ibingibi ntabwo bibaho." Uyu mugore yarikanze, yabonye ko amazi katari yayandi. Ha, simbizi, nyamugore ku disi yaravuze ati: "Mana yanjye, ibi bintu birashoboka kuba ari byo koko? Ntabwo nabyemera." Ari kugira nawe ngo arebe impamvu ari gushaka uyu mugabo kumutwara umusatsi, ndetse no kuba abonye kiriya kibiba cyikanga, ni uko atazi uwamuhaye intanga kwa muganga. Murabyibuka ko bamanze kumuhereza amakuru y'uwemeye kumuhereza intanga ngo babyarane. Niyo mpamvu n'uyu mugore ashaka guhita afata umusatsi, ajya gupimisha DNA cyangwa se DNA, ubundi amenye ngo biriya byose ni ibiki. Yaraje amutwara umusatsi, nawe arawiba, nk'uko nawe yibye umusatsi w'umwana we. Kumbe umugore bamuhaye ibizamini, bamuhaye nawe résultat bya ibizamini bya mbega raporo y'ibyavuye mu bizamini byo gupima umwana papa we ninde, ninde bafitanye isano ry'amaraso. Yarumiwe, yaje hakuno yumiwe mu mutima, akavuga ati: "Ntabwo nakwizera ko Junior wanjye, ko papa we ari Uncle Joe. Ese niyo mpamvu yamwisanzuragaho? Niyo mpamvu kuva ku itangiriro uyu mwana wanjye yamwitaga ngo ni daddy?" Agakomeza kwibaza ati: "Si umwana wanjye nzahera ndi kumubwira ko uwo yita oncle we wanze, ko akomeza kumwita papa wiwe, ko ari we nde, ko ari we n'ubundi papa we wamubyaye? Ibi nzabihereye?" Buriya amagambo tujye tubura aho duhera tubwira abana bacu. Ni uko uyu nguyu azakunira, avuga ati: "Mana yanjye, izi raporo koko nizo?" Umugore yaje hakuno arumirwa. Ibyo ari gutekereza byose uko byagenze n'ukuntu yaje kwivumbura, ukuntu uriya mugabo, urumva ko uriya mugabo ari nde, ari we babyaranye. Nawe ahise akomeza kwinywera kuri cave rouge, avuga ati: "Mana yanjye, ibi ntibikira." Uyu mugore wari yarifashe na mbere yose, yari afite amafaranga, ariko bya bindi abasore tubavuga ngo: "Ntabwo nashaka nk'umugore ufite amafaranga," ngo yansuzugura. Nabo abahungu baramubi bakora nyine muyakunda. Iyo umaze kuyakunda, ushaka ukuntu wibyarira, kuko nta mugabo upfa kugutinyuka ngo ubwo se waza umubwira ngo kutatetse, ngo ibiki n'ibiki. Ibyo ni 1%, kandi nta mugabo wemera kubaka urugo arisenyera. Mu gihe abagore baravuga ati: "Nubwo yaba ari aderese, bikitwa ko nashatseho nabirenze." Uyu nguyu aranga ari kwigana n'umwana, amubwira ati: "Uyu munsi turajya kureba match ya Man U." Ati: "N'ejo tuzajyana kureba kuri match ya Kiyovu." Ati: "Rebe ni hakuno ni Uncle Joe." Uncle Joe ari hakuno, uyu ahita binjirana mu kiganiro, avuga ati: "Ah, Junior," ati: "Mbabara gato ujye hejuru mu cyumba cyawe, hari ikintu nshaka kuganira na Uncle Joe." Ati. Ati: "Okay, sawa mami, nta kibazo." Junior akimara kugenda, uyu mugore arengereza, abona umwana yagiye, ahita asa ari gutuka uyu nguyu, ati: "Ariko utekereza kuri igiki muri uru rugo? Ninde wakubwiye ngo use mu rugo rwanjye ariko nta kintu, ku buryo utaza wansabye uburenganzira? Kuba urugo rutarimo umugabo bisobanura ko buri mugabo wese agomba kuruvogera se? Ibyo ngibyo ntabwo nabyemera, ibi ntabwo nabyakira, ntabwo nabyemera." Ngaho da biravuga ati: "Ariko nari ahangaha nanje kuba." Ati: "Waruje kuba wakora iki? Waruje hano nkande nk'iki? Gute utinyuka ukaza mu rugo rwanjye?" Ati: "Ibyo ngibyo ntabwo nigeze nguhereza uburenganzira, n'ikindi gihe ntuzongere gutinyuka." Ati: "Ariko nanje kureba umwana wanjye Junior, nanje kureba uburyo umwana wanjye Junior ameze." Ati: "Junior, kuko nanjye ni umwana wanjye." Ati: "Junior ni umwana wawe?" Ati: "Nasoni, uratinyuka ukavuga ngo Junior ni umwana wawe?" Ati: "Urazi n'ikindi? Sohokera aha, sohokera aha, utazongera gutinyuka umwana wanjye ukamwita ngo ni umwana wawe we." Kandi koko yarabyishyuriye, yatanze amafaranga ye. Ati: "Icyo ngusabye ni uko umwana wanjye wamugendera kure, ndakwirukanye, mvira mu nzu." Ati: "Ariko narindi kugira ngo." Ati: "Mvira mu nzu." Ariko bahita bamusohora, ati: "Sohoka." Bya bindi wa muzungu twamwirukanye mu Rwanda ngo najye Rwamagana, nuko aravuga ati: "Sohoka, umuryango wanyuze urahibagiwe, sohoka, sohoka." Ati: "Okay, sawa, mumbabarire, mumbabarire." Abagore uzi amahane yabo. Abagore none ab'iyi minsi, ikintu cyo bita kurishinga ijosi. Ha, tuzavuga se. Nuko kadukomeza, bahita twereka kuri no umugore disi yarabyakiriye, yari yamwumvise, aravuga ati: "Okay, ni umunsi wa nyuma, ngiye kujya gukemura ikibazo cya nyuma gisigaye, nta kibazo, ubundi ngewe nzahita nza ndi uwawe, ntabwo biriya byose bizongera kudutera ikibazo." Gusa ariko umugabo ari gutaha, umugore yaramubajije ati: "Ko mbona utameze neza, byagenze bite?" Umugore aravuga ati: "Chéri, mbwira, ariko uko utambwira." Umugabo araruca, ararumira. Umugore aramubwira ati: "Chéri, mbwira, ariko ndi umwunganizi wawe we, icyo mbereyeho." Umugabo aravuga ati: "Ntabwo wakumva ibyabaye." Ati: "Ni ibiki byabaye?" Umugabo aratangira kumusana, aravuga ati: "Byabaye rero ni wa mugore irari nari nagiye kwirebera umwana wanjye Junior, ntiyanyemerera, ahubwo ahita anyirukana nk'inzererezi mwa ruha rugo. Ari kwanga ari kunyima uburenganzira kuri Junior, kandi ibi ngibi ngiye najya kumurega." Urajya unyumvira abagabo barabyi. Umugabo yarabyi, umugore yarabyipeveye byose, umwana amaze gukura, none kiraje n'urutwe, umugani wa Danina, none kireteta. Ati: "Rero umva nkubwire, wenda hari mwihanganira, akeneye igihe. Wabona aka kanya ari gutekereza ko ushaka kumwibira umwana we, akaba ariyo mpamvu ari kugira ngo umugendere kugere, kuko yabonye ko ukunda umwana we, kugira byibuze utazagira ute, kugira utazamwiba." Uyu aravuga ati: "Okay, nabyo birashoboka." Aramubwira ati: "Rega chéri, njyewe umuranda ndagushyigikiye, ibyo ari byo byose byibuze ubashe kuba wabona umwana wawe, ndetse azaze mu bandi nawe tuzamwakira." Nuko abagore bajya bakose, bikarangira witeranyije n'iki? Witeranyije n'umwana wawe, ngo mama, ngo papa shana umurezi, ngo papa mfashe nabi, papa njyanye kwa ntuzajya ngo kwa mukadata, ngo iki n'iki. Nta mugore urerera undi, ariko abagabo turerera abagabo baba haka. Abagabo uzi ukuntu turi abana beza? Uzi ko nta mugore urerera undi, ariko abagabo twe turarererana. Ese bwo sinashaka umufille-mère kandi nkanamukundira umwana, nawe nkamukunda, bibaho. Ariko nta mugore mwapfa gushakana umwana nganga aha. Yarambwira ati: "Erega niyo mpamvu ndi umugabo wawe." Ati: "None se chéri, ngukore ka massage?" Ati: "Oya, oya chéri, ndi kugukora nkumva bébé atangiye kubyuka, ntabwo ibintu nabivamo nk'aya masaha." Nuko atwereka ko uruhande ka Junior kari hakuno, disi kari kwishushanyiriza. Junior akomeza arishushanyiriza bisanzwe, aravuga ati: "Ah, aka niko nari nibagiwe." Junior yagiye ashushanya abantu batatu, bya bindi nyine by'abana bashushanya bo muri primaire, ibintu nk'ibi. Ati: "Mama, icara muri iki kintu cyiza nashushanyije." Ati: "Ni igiki?" Aramwereka, aramubwira ati: "Dore nashushanyije abantu batatu." Ati: "Abo ngabo uzi abo ari bo?" Ati: "Ako gato uri kureba nyine karimo, uwo ni njyewe, ni njye uri hagati, hagakurikiraho wowe, hagakurikiraho na Uncle Joe." Uyu mwana yagiye ashushanya Uncle Joe nyine. Akimara kurita mu gutwi ko uyu mwana yashushanyije Uncle Joe kandi ariwe papa we, kandi aka kana katabizi, ya maraso nyine bajya kurana kumwe, bajya batubwira ngo amaraso aremera gusumba iki. Nuko uyu mugore akomeza gutungurwa, aravuga ati: "Ariko mama, niba ufite telefone wampamagariye Uncle Joe, ko ndi kumva mukumbuye?" Uyu mugore arikanga, ati: "Ye, ugize ngo iki?" Ati: "Mpamagarire Uncle Joe." Ati: "Ndi kumva mukumbuye." Uyu mugore agiye kwisona, avuga: "Turabizi, telefone yanzimanye, ihangane, nzamuguhamagarira ejo." Ati: "Sibyo?" Uyu mwana avuga ati: "Mami, ntabwo nkwizeye." Uyu mugore aratungurwa, ati: "None uzana telefone nkusuzumire, ndebe nimba koko telefone yazimye, ndebe nimba tutahamagara Uncle Joe." Ugira ngo ati: "Oya, ariko ujye, ariko mwana wanjye, ejo tuzamuhamagara, humura, nabirenze." Nuko uyu mwana avuga ati: "Okay, sa basi, nimba ari uko nguko byanzuye, nta kibazo, ejo tuzamuhamagara." Uyu mugore akomeza kubigiramo ikibazo, uburyo uyu mwana atangiye kwiyumvamo Uncle Joe na Uncle Joe disahari, ntabwo kuryama biri gukunda, yararyamye biranga. Kumwe umuntu ajya avuga ngo hajya babyita kurara iki? Yaritemye, yaritemye. Akibuka disi umwana we, akibuka ukuntu umwana babaga bari kumwe, bari gukina umupira byose, akaba ati: "Umwana wanjye twakinanye umupira, umwana wanjye disi twasangiye icyayi, umwana wanjye nasuye ku ishuri natwaye mu modoka, umwana wanjye ejo bundi twagambaniye mama we aremera mpita mutwara mu modoka." Umugore we hano we yisinziriye, uyu akaza hakuno muri telefone we agagerageza kureba amwe mu mafoto y'umwana wiwe. Uyu nyiramabuno we yisinziriye, nta kintu yitayeho, ntagire icyo umubwira. Bahita batwereka kuri uru ruhande nyuma y'iminota mikeya, batwereka sasa ku ruhande hari abari basohotse. Ni bande? N'umugore n'umugabo. Uyu avuga ati: "Chéri, rero naje kumva inama wari uri kumbwira, naje gusanga ari isoko koko." Ati: "Uravuga bimwe bya nijoro bya mwana?" Ati: "Ye." Ati: "Uriya mugore impamvu ari kunyimura mwana ari gutekereza ko nshobora ko ngiye kumutwara." Ati: "Ariko ntabwo ari byo, uriya mwana ntabwo ngiye kumutwara." Ati: "Kuko rega ndabizi, nzi ibyo yanyuranyemo na nyina, ko wenda bishobora kuba byari bigoye. Ntabwo nzi uburyo ibyiruka ry'uriya mwana ryari rimeze, ntabwo namutwarira umwana." Uyu aravuga ati: "Yego, rero icyo ukeneye uriya mwana ni ukumugira uburenganzira mu mategeko, nawe akaba ari papa, ukaba uri papa we mu mategeko." Ati: "Byaba ari byo byiza kugira uriya mugore isa n'isa atazakwihakana, cyangwa se uriya mwana akazamukwimaho uburenganzira. Byaba byiza ubifatiranye rero, umwana atazanakura akakwanga." Umugore natangiye kumushyigikira. He, uyu mugore mbibutse nawe aratwite nyuma y'imyaka 6, none nibwo yatwite, ariko ibyago nyine bakundi ibigeragezo biza bihetse ibisubizo. Aratwite ariko ibigeragezo nabyo byaje, yasanze umugabo afite undi mwana. Nabwo ati: "Kwe chéri," ati: "Uracyanshigikiye?" Umugore ambwira ati: "Yego rwose, ndagushigikiye, uri umugabo wanjye, niyo mpamvu nanjye wampisemo ngo nkubere umwunganizi w'ubuzima bwanjye bwawe, nanjye nkaba ndi umugore wawe." Ati: "Okay chéri, urakoze." Ati: "Rero ngiye kugisha Ken inama." Umugore ambwira ati: "Niba ngombwa ugishe n'abandi benshi inama, wumva ukuntu byibuze ruriya rugamba warutsinda." Umugore atangiye kuzajya mwumva, umugore ari kumushyigikira, ati: "Muzane mu bandi turamurera." Leta twereka ari kumwe na Ken, ari kumugisha inama. Ken aravuga ati: "Ha, none uriya mugore gutekereza ko waba ugiye kumwiba umwana?" Uyu aravuga ati: "Yi, buriya gutekereza ko nawe ngiye kumwiba umwana, kandi urabizi ko ibyo ngibyo ntabikora." Ati: "Kizima ni uko nshaka ni uko ngomba kuzajya ndamusura none ndi kugira ngo wowe na Nadine muze byibuze tujyane kuri uriya mugore, mumfashe turebe ukuntu nyine uriya mugore twamwumvishe ko nanjye nagira uburenganzira n'uruhare kwa uriya mwana, kuko ndashaka kwitwa papa. Sinshaka ko uriya mwana kazakura bamubwira ngo nta papa agira kandi ngihari. Uzi iyo bari kukwica kandi ugihari, bavuga ngo papa wawe yarapfuye. Mwabahungu mwe mutera inda, uzi ukuntu bari abakobwa bavuga ngo se yarapfuye, ngo yapfire mu mpanuka, cyangwa se yari umusirikare, ngo apfire ku rugamba, ngo yararurwaniye, kandi aho uracyahari nuko wanze gufata inshingano. Buriya ntabwo ari byiza. Abakobwa, umukobwa arabyemera akavuga ati: "Uyu muhungu ndamukunda, basi kanamubyarira," ariko mukabatera umugongo. Nuko rero uyu nibwo niko guhita avuga ati: "Okay, sa basi ikibareka kibe, ntabirenze." Ati: "Icyo nshobora kuba nakubwira nyine nta kindi, ngiye nshobora kuba nakubwira ko ndashaka kwiyunga nande, nshaka kwiyunga n'uriya mugore." Ati: "Yanyirukanye mu rugo rwe, ndigira basi dufatirane amahirwe ya nyuma turebe." Ken namwumvishe, aramubwira ati: "Humura, ndaza kureba ikintu cyakorwa, ndetse reka njye kubwira na Nadine, amubwira isaha baraza guhura, ndetse musaba lift ko yamudepoza akamugeza kunuza ku kazi, hanyuma bakazana na Nadine nyine." Nuko rero nuko byagenze. Tuvuye hirya duhita tugaruka muri uru rugo. John nawe yaje hakuno na ba Kenny na Nadine bageze. Uyu aravuga ati: "Ntabwo nabyumva, uragira ngo umwana wanjye muguhereze uburenganzira?" Baje kureba nde? Baje kureba Rari cyangwa se mama Junior. Baravuga ati: "Ntabwo umwana wanjye ngiye naba naramureze ngiye nyine mwishyurira murwaza." Ati: "Yego, nawe nicyo ari kuvuga, ntabwo umwana wawe aje hano ngo amutware, icyo ashaka ni ukugira uburenganzira kuri we, nta bindi bintu bya danger." Ati: "Wowe muhereza uburenganzira, ajye araza amusure, amenye ko ari papa wiwe." Aravuga ati: "None se kuba ari papa wiwe ubwo njyewe?" Amubwira uko byagenze, ati: "Nanjye nishyuye amafaranga kugira ngo umwana amubyare, rero ntabwo bisobanuye ko uyu mwana ko amufitiye uburenganzira. Umwana ubu ngubu ni uwanjye." Nadine ahita yivamo ijambo, aravuga ati: "Ko umwana ari uwawe, ariko ntibivuze ko nyirinda cyangwa se nyirintanga ko nta uruhare na rumwe ko agomba kugira ku mwana. Umwana ntiwamuguze, kuko nta muntu ugurwa." Ati: "Rero niyo mpamvu ndi kukubwira ngo umwana afite uburenganzira bwo kuba yakundwa na papa we, bakagira uburenganzira bwo kwisanzura mu bandi, kugira bitazamutera n'ihungabana mugere mu bandi bavuga ati: 'Wowe papa wawe arihe?'" Ibintu nk'ibyo ngibyo. Wirirwa atari ko umwana wanjye ndamuhagije, umwana wanjye ko mfite ibyo biragije. Ati: "Yego nyine, hari igihe rimwe na rimwe ajya ambaza ngo amakuru ya papa, ariko namubwiye ko papa azaba agaruka." Ati: "Rero nta bindi nyine, nakura azabimenyere nyine, yamenye ko nta papa uhari." Nuko uyu Lari aravuga ati: "Okay, icyo nababwira cyo njye ntabwo nawe ibi ngibi nabyemera." Uyu nawe afata ijambo, aravuga ati: "Umva nkubwire Lari, ndabizi ko ibi byose ko uri gucamo ko bigoye, nzi neza ko Junior ko kumurera nawe byakugoye." Ati: "Kandi urabizi nimba ari umuntu nkunda Junior cyane, ndamukunda cyane n'umutima wanjye. Ndakwinginze, icyo nshaka ni ukugerageza byibuze nanjye nkamubera papa mu gihe byibuze muri iki gihe cy'ibyiruka rye, atazakura avuga ngo papa yaratwanze ngiki, cyangwa se byibuze uko azamubwira ko napfuye kandi ngihari. Ndakwinginze, nicyo cyonyine ndi kugusaba Lari, reka byibuze mbe papa wa Junior, nta kindi ndi kugusaba." Nuko aba bose barabyumva, bumva ko nta bintu bya danger nguyu ashaka. Umugore abitekerezaho, aravuga ati: "Okay." Rero ikintu nshobora kuba narenzaho, ati nuko nzi, yego, Junior wanjye uramukunda, gukunda. Ati yego rwose, umwana wawe ndamukunda. Ati sorry, nako umwana wacu ndamukunda. Ati okay. Ati ariko gusa ni condition imwe ngiye kuba nakubwira. Ati ye condition? Ati condition ngiye kuba nakubwira, umve condition. Ati condition ngiye kuba nakubwira ni uko ugiye gusinya mu mategeko ko umwana kutazigera umunyaka paka igihe umwana azagirira imyaka 18. Uwo mwana ntabwo uzigera umunyaka. Uyu mugabo ahita yitangura, ati okay, ibyo byose ndebeye, reka tujye kwa noteri, zana ibipapuro ngiye na document zose, niteguye gusinyaho ibyo ushaka byose. Ati ariko nawe ugomba kuzajya uramuhereza, nanjye nkatemberana nawe, ndetse tugasohokana, nkagirana ibihe byiza nawe, ariko agataha iwawe, nanjye nta kibazo. Urumva rata uburyo abandi bazi gufata inshingano, naho twebwe kubera aba ari ubukene n'iki, tuba tubabwira twe. Ibyo ndabyemeye, nta kibazo, umwana ubu ngubu ni uwanjye nawe. Bahita twereka Junior ari hakuno, ndetse biriya byose kimara kuba baravuga ati Junior, impamvu nazanye Uncle Joe hano waba uyizi? Ati hari ikintu twari tuje kukubwira. None ni Junior na papa we mwenyewe. Aravuga ati urabona Uncle Joe? Ati Uncle Joe urabizi ko agukunda? Ati yego, ndabizi ko Uncle Joe ankunda. Ati buriya Uncle Joe niwe papa wawe, niwe papa wakubyaye. Ibyo bintu wari ubizi ko Uncle Joe ariwe papa wakubyaye? Uyu aravuga ati ntabwo ngende kubyumva neza cyane, sobanurira. Uri kumbwira ngo papa yambyaye gute, ko nzi ko ari we wambyaye? Yabona ntabwo wabimubwira ko umugabo abyara nyine, ntabwo wabimubwira. Uyu nyina avuga ati icyo nshaka kukubwira, njyewe na papa wawe ni twebwe twakubyaye, njyewe na Uncle Joe ni twebwe twateranyije turakubyara, dushyira hamwe turakubyara. Umwana barabyumvishe, yibuka n'ukuntu amukunda, avuga ati ye, uruvuga ngo daddy wanjye ni wa Uncle Joe? Ati hi. Ati umwana avuga ati yes, ibi nari mbizi rega, wagira niyo nabyumvishe sinamwitaga daddy. Gahita gahaguruka kavuga ati uncle, nako ati daddy, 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 karaheza gahita kamuyambira. N'uyu nawe neza neza yakomeza kumuhana byinshi, nuko aravuga ati uwo mwana wanjye, mwana wanjye, ibineze mubana abana byinshi. Ndetse bahita batwereka ko uyu mugabo yarishimye na nyina w'umwana yarishimye. Nyuma y'iminsi mike bahita twereka kuri rwa rugo. Sinzi, umwana yaravuze uwo ninde uri kuza? Ati mami, ngwino urebe ninde uri kuza. Kakara gahita kabona ni daddy, karavuga ati daddy, daddy. Ahita aza yambira akana, aravuga ati rero fora ahantu tujya uyu munsi, tugiye ahantu hari ibipupe by'imbunda, njye nawe tugiye kurasana. Ati noneho ikindi, ndabafana nawe urabafana. Akana karishima, ati tugiye gukina ibipupe ibikinisho by'imbunda, ndakurasa bya bibunda biba biri gutungereza amazi nyine, biri kunyaza ibintu by'amazi. Ati ariko buretse gato, nta kwambara bullet proof cyangwa anti-balle. Ati ndagutose, ndakunyagiza amazi menshi cyane. Ati ni jyewe urakurasa kuko ni njye afande. Akana kishima ngo niko kafande. Aravuga ati rero ka tujye mu nzu, tujye gusaba uruhushya mama, turebe ko aremera ko tujyana. Gutya ni ukubahisha mama. Wiravuga ati okay, none urazi ngiye mu nzu, noneho ngiye kujya mu nzu, nanjye ngiye kwambara neza nk'uko nawe wambaye neza, nambare nanjye nk'isaha nawe nk'uko wambaye isaha ya danger n'amarineti n'ibiki n'ibiki, kugira nanjye mpite ngenda nabaye nk'umugabo. Agashyira hasi, akabwira ko kagomba kujya kugira ute, ko kagomba kujya guhindura imyenda. Bahita twereka wa mukobwa Cynthia, ari we inde, mukasi w'uyu mwana Junior. Batwereka na Junior, batwereka nande, batwereka n'uyu mugabo bari basohokanye. Akana batangiye kukimvamo umuryango, batangiye kugasohokana n'iki, bari bagiye barishima, baragenda nyine, barasohokana, bararya. Ubwo bari bavuye muri bya bikinisho byabo, nuko uyu araza aramwongora, ati urabizi, njye nawe urabizi ko turi abantu b'inshuti. Ikindi gihe nitujya gukina umukino wo kurasa, uyu tuzamuteranire tumurase kuko ni umwanzi, uyu ni igisambo, kandi njye nawe turi abapolisi, tugomba kurasa igisambo. Ati sibyo? Uyu arabyemera, ati ibisambo tugomba kubirasa. Wa mugore aravuga ariko muri mwanteraniye mwembi. Nuko aravuga ati mwanteraniye, kandi ibi bintu ntabwo nabikunze. Ubwo nyine ni blague bibereyemo. Baravuga ati ariko umva, buretse gato, buretse ntukazajya wimenaho ibiryo gutya. Akanatangira kugakeya. Umwe arahita ati wane wana, ni njyewe ukunzwe. Bakora bya bindi byo bajya bakora by'uburongo, wane wane, ibintu byo ku muhanda. Uyu aravuga ati nanjye nafushye mubinyigishe. Rero barabimwigisha, bamwereka nyine ukuntu ngo zikinwa n'ukuntu bikorwa. Baravuga ati twongere tubisubiremo, ntabwo nabifashe. Nuko twasize umuryango wishimye, na wa mugore mama w'umwana yishimye. Nta tugasoreje, bamaze umwana amaze kubona papa wiwe. Ndetse bidacikwe n'utundi dusobanuro turi kuguhereza, reba no kuri screen twashizeho utundi dusobanuro. Imana ikomeze kukurinda, bye.